Bebe, uransura cyangwa nibwirire Rosine? Bwira Rosine, kuko ubu njye ndi kwa Claude. It's been a long Ufite umuntu ukunda se? Wese aragukunda, urishuwa ni mukasetse. Umwana ukomeje kwamamara mu buryo budasanzwe kandi vuba, aho usanga ku mbuga nkoranyambaga hacicikana amafoto ye ndetse na videwo ze benshi bakomeje kubika muri telefone zabo. Uyu mwana birashoboka ko nawe atari ubwa mbere umubonye niba ukoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye nka Instagram, TikTok, YouTube, Facebook ndetse n'izindi, kuko akomeje kwigarurira imitima ya benshi kuri videwo ye imwe. Nta kibazo. Ntabwo urabona urimo nza kuhakanda se? Mwihore mbere yo gusya kwanyu. Wasutseho menshi, garuza inyuma. Ushyiraho duke. Garuza inyuma, nayo y'imbere yagiye mu ifu. Ufataho duke. Bameze. Ntabwo nawe ngo bigora. Ndimo ndayasya neza. Tugugore uguhera tukakubwira. Uzi ko ntabwo yazaguye, nyuma mbona mugira vuba, mbona mugira vuba. Uretse ko wazanye ingasire y'amayi. Ngasire si isi. Ahubwo aze kunyisubiza inyuma, akisubira inyuma. Wowe ari kugenda, komeza usubize inyuma, bari kugenda. Baho urimo kudutinda mani, urimo kutwikira amazi agenda. Uretse ndangize. Ndetse amare hariya yasize. Reka ndeba bitarangira mwebwe. Ni ugusatagura. Higo. Waje ngo ni uguhera nk'ubuheri n'uzi umutsima w'uburo. Aho hano ntabwo havamo igikoma. N'akamanzi kajemo. Kari hehe? Sha. Ah, bino bintu uko bigora, kandi umuntu abibonye uri kubikora yayabona utuntu tworoshye. Uza ahantu babara umugongo. Ubu njya kinza k'ibiro 20 kambihera bakagira bakampereza icyatanu. Ubundi usanga sirajya mu mutwe. Mwandehera uko. No hagati komeze mukande subscribe. Akwereka umwana yagarutse muri karitsiye yahinduye n'ingendo. Dore ingendo, dore utumannye, dore ingendo, dore hita ukuntu yongoza, ariko uzihita ukuntu yongoza.